ni depite we ni depite Sebishyimbo. Sebishyimbo ndamushobokera nawe yangiriye nneza igoma. Mbwira ikintu babuzi kuri Sebishyimbo. Mbwira ikintu babuzi. Iyi message ngiye gukora nzakora ibishoboka byose. Nzakora ibishoboka byose igere kuri Sebishyimbo umbwira icyo Sebishyimbo yagukoreye. Ide ya Sebishyimbo. Sebishyimbo yansanze kuri Goma ndi kuburana umurimi wacu. Atambuka ari kumwe n'abasirikare aravuga ati nta muntu avuga muringana nabaho nta muntu ugiye kubangamirwa yavuga ikinyarwanda cy'ikinyarwanda ngo kuva Rwanda waje hano mu mirima yabo ati umuntu ukuza ziwabo hagira umuntu umuhohotera naramushimye Sebishyimbo depite Sebishyimbo ndakakuroga yaramvugiye n'agacaba iyi message izagera kuri Sebishyimbo ndagira ugira ikintu ubwira Sebishyimbo ni umuntu ukomeye cyane muri Kongo. Sebishyimbo no witwa Gacaba ndabashimye cyane ndabashima ndabaramukije mushobora kuba munyibuka ninjye wajyanaga na Jeff Mwangacucu naragendaga mu byakorota baratwambuye imirima yacu mwadufashije mu bantu igoma ku bantu bavuga ikirimi cy'ikinyarwanda ariko ahanini abavaga mu nkambi baza basubira mu byabo mwaradufashije ntimwatuguye nabi turabashimye nge ndabashimira cyane ndetse n'abagenzi banjye barabashima kuko mutazanye amacakubiri kandi mwarabyawe n'urwacu rwatubyaye imasisi Kongo. Urubyiruko icyo nshaka inama nabagira mwiba kanje birinda Jacques nimwige mumenye mugire ubushobozi muzagira abandi inama. Mzee Karame warahunze narahunze urahungugera muri mu Rwanda barakwakira kandi ngiye nshimira cyane na leta y'u Rwanda yatwakiriye tukaza mu nkambi guturuka kuri ku mubano hariho bitwa Mbuga Ngari muri zone yari nta zone netre hariya kuza college kuzamukagera hariya muri hariya imudende bamwe bakajya ku Kibuye wowe wabaga mu ihe nkambi waje turuka mu ihe nkambi. Naraje nanjye nkuko bivuza hose narahanyuze ngeri mudende mu ntambara ya mbere ya mudende baraduteye mukuru wanjye witwa Gakumba ahacikira ukuguru abantu benshi barahashiriye batewe ariko kubw'Imana bamwe bararokoka badukuraho batujyana Ibyumba. Tugeze Ibyumba barongera baratubwira ngo Kongo twahaba nk'igihe gito ariko ntawe bakuye mu nkambi nitwe twasabye turavuga tutereka dusubira iwacu Kongo kuko bwabonye igihe icyo gihe hari igihe cya RCD dusubirayo tuhagerera agahenge gato 2022 ubwo intambara irongera iraba turihangana igihe cya CNDP bitubera ikibazo bitubereye ikibazo soma karaburi nta kibazo mzee kuko rero umwana wirukira iwabo ntabwo abuzwa gutaha ntabwo Rwanda rwari kutubuza gutaha kandi aho rubona ko turi kujya iwacu badufunguriye amarembo byo turataha bamwe bashaka ariko bakanatuburira bati ko muri gusubirayo muhamagawe nande tudukumbuye iwacu turagiye hariho gukumbura cyane mukumbuye amatayi twari dukumbuye abacu twasangiye nabo twari dukumbuye ubutaka bwaho twavukiye nabukumbuye abahutu bariyo n'abahunde nukuri kubeshya
bongere ibyo ari byo bose. Ntabwo nari nitaye mu byatambutse, twari dukumbuye iwacu, twarabanye dukumburanye dushakana. Ibyo sinkubeshya ngo nagiye nitangira. Tugezeyo n'abenshi kudapfa tukongera tukagaruka mu Rwanda, nta nibo banagiye batuburira, akakubwira ati dore, akakubwira ati uzi ko bari kuvuga ko hano hari umututsi. Ako ni wa mutu ukugiriye cyangwa umukunde wari we wese muri abo utanze kumenya message ko hari ikintu kiri bube, nibo bazaga kutubwira. Niyo mpamvu wumva twakumbura. Wow, ngira ngo ni ubuhamya bukomeye cyane. Niyo mpamvu dukomeza kuhakumbura, kuko nabo turagenda bakasigara bababaye. Harimo abantu benshi badukunda, n'ubu babura uko tuvugana nabo, ariko tuzi ko badukunda natwe ku mitima yacu. Ntabwo ariko bose bahindutse imitima. Hanyuma rero uva mugezeyo, muratashye ati turatashye, hanyuma birivumbagatanyije nanone babandi badashaka amahoro, murongeye muragarutse murahunze nanone. Maze tugeze turongera duhinduka ubushye. Maze tuza dusubira mu Rwanda, kuko rero ariho twahungiraga kandi niho hafi, niho twari dufite n'inshuti zatwakira. Ubundi bushuti nuko aricyo niho batwakiraga. Ni naho mwavugaga ururimi rumwe? Niho twavugaga ururimi rumwe, baratwakira. Ariko ntibadushunaguje ngo batubwire ngo mbe mugarutse mute muri mwari mwaragiye he? Mwajyaga oya, baratwakiriye. Ubwo rero niho nje nanone naje ndagingimirana, turaza tujya mu nkambi ya Nyabiheke. Tugeze Nyabiheke turakirwa aho ngaho, turahaba. Impunzi rero nawe urabibona zirakundirana kuko zihuje umugambi umwe. Nahaboneye byinshi, u Rwanda ruratwakira. Nta kintu bagombaga gukora, baduhajije umutekano. Baduha inzira nyabagendwa yo kugira ngo tujye mu masoko tukarema, ushaka ufite imbaraga zari zo zose akazikoresha. Cyane cyane n'ubu mbikubwiye kuko turi kuganira n'ubushima u Rwanda cyane. Nanjye ndarushima cyane, twese turarushima ko rwahaye impunzi z'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda batitaye kuba ari bo babahaye umutekano. Amahirwe yaje kuza muri 2008, niho bavuze bati mu nkambi ya Nyabiheke batangira kujya bafatamo abantu bashaka kuza. Natwe tugasenga Imana tuti natwe tuzagira amahirwe, natwe tukagira dute tukazagenda. Ariko ubwo ahanini ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukugenda uvuga ngo ni ukwirukira Amerika gusa. Ni nk'uko wanavuga uti icyampa tukanataha tugasubira muri Kongo, kuko ni iwacu. Ariko kubwo amahirwe y'Imana nta muntu n'umwe wigeze ashyiramo igitekerezo cyo kuvuga ngo yishyiremo igitekerezo cyo kuvuga ngo azaza muri Amerika. Ntacyo nari mfite, na mugenzi wanjye wantanze ntacyo yari afite, n'uwo nanjye natanze akaba nawe yaransanze aha ngaha nawe ntacyo yari afite. Ni amahirwe Imana yagiye itanga. Icyo nshaka rero kubwira bagenzi banjye barimo nka Buhanga, numvise umusaza mwiza cyane. Ni umusaza mwiza cyane, naramwumvirije ndetse nakomere ndabatashya bose. Ndanamutashya ambera umutwe w'ijambo nanumvise kandi azarikomeze. Ubundi nabariye bose ntibakihebe. Icyatuzanye kiri kumwe nabo. So Uwiteka se? Uwiteka ari kumwe nabo, azabazana. Nutazaza, Imana ifite gahunda yamupangiye yo kuzabaho neza. Ntabwo Imana igipanga imipango yo kugira ngo umuntu azapfe nabi. Umwanzi arabishaka ariko Uwiteka agatsinda. Urakoze cyane. Usibye nawe hari n'umusaza Mazuru nawe uherutse kwivuga, arivuga cyane ndamukunda ati turabakongomani ni izina ry'Imana.
arabitsindagira cyane. Mzee uraje rero umaze gutorwa ugeze hano muri Missouri niho washyikiye cyangwa hari ahandi muri indi leta wagiyemo urajuza hanga muri Missouri naraje Imana iraguha ndi mugore yo mwaguze iraguhenda bakimbwira ngo ngiye Kigali ngo ndaje nturi indege Kanombe ngeze Kanombe bwa bwa mbere ugiye mu ndege nari naragiye mu ndege ngiye Kinshasa nari narageze Kinshasa nibyo muri za 70 ingahe ubwo ni muri 75 na gatanu nuko twari hako nyamara rukomeye muri Kongo 75 niba data wacu bari bakomeye wa mwana w'ufunze bari bakomeye nije se nari ngomejwe niki uyu nguyu ndi kukubwira washaje witwa Mariko Ntwarabakiga no witwa ngira batware nta mwana wacu batashatse kugira ngo agereye na kandi n'abamuzi biwacu muri Kongo n'abamuzi ba hano barabizi ko nibo bari bakomeye singe wari ukomeye nuko hanyuma ufata indege uraza rugera muri Missouri ndaza nageze muri n'ubundi amashengesho y'Imana aribyo nari kubwira abagenzi banje ko badashobora kwiheba naraje ngeze muri Kenya umwana aza kurwara arwaye umuryango wanjye ndi kumwe nawe uriheba ndababwira nti muhumure tumuhumure ntacyo tuba turi kumwe n'Uwiteka n'uwatuzanye Uwiteka niwe waduteye ibi umureke n'ubundi ari ubikora twaharaye gatatu umwana aroroherwa sinzi umuntu wabikoze arega nibyo nakubwiye ngo ntabwo isura yacu yangana kereka abanyamitima mibi umuntu wabigiye kwa muganga yaravuze ati uyu mwana nta ni ibiryo yariye mu ndege byatumye amererwa nabi nibyo nkubwira ko Imana igenda ikoresha abantu bakunda umwana ntabwo yamaze umunsi wa kane twuriye indege tugera New York turaza tugwa i Chicago ndaza ngera ahangaha Columbia Missouri aha rero niho ndi nahasanze abavandimwe ari umuhutu n'umututsi turakorana turasangira nta simwishisha nta nyishisha ubutumwa mbahaye cyane bikwishishanya nibasangira maze nabo bagire amahoro kandi amahoro nibo ushobora kuyashaka ntabwo amahoro ntabwo ushobora kujya yishaka amahoro arashakwa ntabwo ari amahoro yizana ngo yishyire mu nzu gusa ahubwo bo nibatekereze ko badufite tujya tuganira nabo tubabwire uko abandi bateye imbere amaze tureka amacakubiri dusubire nk'ibyo basogokuru na ba data uko bari bameze ariko twongera tumere urakoze cyane twongere tugire isura nziza yacu muri Kongo urakoze cyane maze rero ugeze ahangaha uhageze hakonje cyangwa hashyushye nahageze hakonje dore n'ubu hakonje ubu gahunda shaka ungereranyirize imasisi n'ubukonje bw'ahangaha bimeze bite biratandukanye igihe njya mu magara umuntu namuvugisha ngo hano ngo napfuye ndi mu kiringiti nakwibuka ubukonje bw'ahangaha habwa se buriya barakonje koko ndagira ngo uhe umuntu uri hari utarageraho umwereke ishusho itandukanyirizo iri hagati y'ubukonje bw'ahangaha n'ubwahariya noneho nuzaze ejo nuza kubara bunumvise wazahaguruka ejo nuzahaguruka azavuze azi yuko ari buze atari muri bwa bukonje bw'ahahandi ahubwo aje mu bukonje bw'ahangaha ndetse n'ibyiza by'ahangaha cyangwa se ibyiza by'iwacu wabitandukanyiriza yewe ni isoko n'isabato gawe ubukonje uzi umuntu kubwira ngo igihumbi nukubwira ngo 100 birasa ubukonje bwaha ni miliyari ubwo muri iwacu ni 10 ni 10 ndakakwambura ubusubiye wajya wambara isengeri muri cyagera aho bakonje ubwo yaba yaje byose nayumva ukandagira sino ukagera mu mavi imodoka ikigari gifite amapine mashya icyo nabonye ubushyuhe bwino kuko nyiri igihugu babikoze nuko biba ubwo bushyuhe mbese tudafite amazu ntabwo bwa saa moya saa sita umaze gupfa
ariko barabikoze mu nzu harimo ubushyuhe uyinyabya uva hano mu nzu usigaye nikubita mu ifatiri yanjye iyo nsohotse mu nzu aho ngaho niho nari ngiye kugera nze naje ngiye kubona mbona utwaye imodoka iby'ubukonje reka tunabireka mze igihe wari uri muri Nyabiheke uzi ko uzatwara imodoka ariko ngora gutwara umudamu ukamuzana ukajya gusenga ngaho tubwire ariko se nari kurota ntiyo modoka na sokora atarayirose na data atarayirose cyokora data wacu ntwara bakiga n'uwo wayigize uyu nakweretse ni wowe wayigize nawe namahirwe se umuntu kugira imodoka mu bantu igihumbi wavuga ngo iyo modoka ni modoka umuntu mu muryango w'igihumbi umuntu mwaka wari utunze imodoka ubwo wagenda ubiganira ngo dutunze imodoka ariko uyu munsi nawe urayitwara wenyine yitwarira ndagenda nkazana agakecuru kanjye kagiye ku kazi kazana agakobwa kanjye k'imfura yanjye kajya kukazana nako ndetse arega n'umwana ushaka kujya kwa muganga guterwa ziriya nshinge z'imbeho n'ijya ubajyana ariko ubwo nanjye nyifashe koko vora nkayitekereza semana yanjye kusubiriza igihe koko iyi modoka ni iyanjye cyangwa ndi kwibeshya n'inzozi nkirimo ariko koko ndimubwira ngo no kubasetsa ndayifata nuko mbisikana n'aba bazungu ntawe untera umugeri kumva nanjye nitera imbabazi kandi ntabwo itera imbabazi ngo yisome ariko nanjye ubwo njya nitera imbabazi uti mpamvu dushimira Imana cyane rero kandi ntimugire ngo ibi nibyo uko ubona nabyishimiye niko mbyifuriza abagenzi banjye niko mbyifuriza umuntu uri mu nkambi niyo mpamvu atagomba no kwiheba nta mashengesho natanze ngo agere ku Mana aruta y'abandi nta mashengesho natanze aruta y'abandi umuntu wese utuye mu nkambi yacu hano mu Rwanda namenye ko Birinda Jacques iriya modoka nayihawe n'umugisha Imana yampaye namenye ko nge ntacyo natanze namenye ko nawe azayibona nareke kwiheba cyane rwose nareke kwiheba kandi abenshi baranzi mwoka byarama Mana yanjye ndasenze uzamba barire Kongo yacu tuzongere duhure nayo kandi dusange bagenzi bacu dufatanye nkuko twari dufatanye urakoze cyane aho ngaho hatanjyana hahandi hari igihe ujya urotana none uri muri Kongo muri Kongo hari umutekano hari igihe ujya ubirota cyane cyane bemeze bite ubundi hariho n'ingaruka y'umutima wanjye uyuntera y'imisazire yanjye dore ndakuze ubu ndagenda nkanyarukana iriya modoka niba ariko nabwo sinyarukana buri munsi kereka ari ku cyumweru cyangwa ku isabato mvuye gusenga nkajya nawe ngahora n'abandi mu rusengero namwe mu rusengero nkajya gusura runaka ariko hari igihe ntazayishobora hari igihe ntazashobora kuyitwara ngahera mu nzu singira uwo nsura nubuzwa n'iki gutekereza Kongo ubu yaba Kongo se nari nyifite kugira ngo nsabe uburenganzira bwanjye nisubiye iwacu muri Kongo ndatashye mu Rwambyaye hari uwo ntangira njya mpifuza urabifuza cyane ntawe utahifuza kandi ndibwira ko burya kubura gakondo ni ikintu kiba gikomeye cyane cyane kuri abantu bamaze kugera mu zabukuru ntabwo biba byoroshye dufite ikibazo cy'urubyiruko abana bari ahangaha bari kwirundura mu biyobyabwenge bari kwirundura mu bibazo bidahwitse wabaha ubuhe butumwa cyangwa se bagiriye inama kuko dufite abana bafite ikibazo cyo gufungwa n'ibindi wabaha iyihe nama cyangwa se wababwira iki hari icyo nababwira nk'ubu nkanjye Birinda Jacques nk'ubu sinzi ururimi rw'icyongereza ururimi rw'icyongereza rero ntazi kandi mbona ndi umugabo urambutse mbese ubu
ubu koko bitari no kuvuga dore ko abantu barashobora kuvuga ngo nugusetsa kandi nkomeje ubu uri kubona mu bandi bagabo mpagaze hariya hanze cyangwa mpagaze no muri iyi nzu ukansanga muri iyi nzu wasanga njyewe ntakwiranye n'iyi nzu cyane rwose ariko sinzi kuvuga gusa si ikibazo uturutse hariya uraje morning cyangwa ngo hi ubwo se urukumva njye ntamusubiza urukumva njye azamfata nk'iki azamubwira kigabwira asuzugwe ariko no kuba yongirira nabe vuga ngo uriya mugabo reka mutange kuko ndazi kuvugana nawe cyangwa akagenda nsebye ati kwa runaka ntibazi kwakira umuntu kandi ari uko nayobewe kumuvugisha Imana ariko ndibagira ngo ndarwaye ntabwo arwaye corona inama nabaha rero nziza y'urubyiruko niho ndambyeho urabona ko mfite n'abana mu nzu n'ubu mfite impungenge umwana yaba yaravukiye aha yaba atari yaravukiye aha afite amahirwe imbere atari akwiye gupfusha ubusa afite amahirwe imbere iye atari akwiye gupfusha ubusa mubwire inama ubu yaba ari nko kuvuga ngo hari akantu kajya kaza kakakubwira ngo ejo uzakora iki banarize menshi na data na mama nkamucika ariko ubu ndikiragi kandi ndikiragi mvuga ururimi rwanjye ruvuga ni ikibazo kugira ngo ube uri umuntu uzi kuvuga utinya undi mugabo kuvugana nawe ni ikibazo kugira ngo utinye undi mugabo kumuvugisha bano urubyiruko icyo nshaka inama nabagira mwiba nkanjye birinda Jacques nimwige mumenye mugire ubushobozi muzagira abandi inama iyo utize rero sinavuga ngo abize nibo bazi ubwenge gusa hariho n'abakavukira bazi ubwenge ariko kwifata neza ugakundwa ukagira igikundiro ntibakwita umusinzi mbese reka ngo ubaze nihereze kubu mu nkambi nabanye mu nkambi ya Nyabiheke igihe kirekire bakambwira bati umuyobozi wacu ubu tubere muri quartier n'uyu wagize ngo nubundi buranga narindusha abandi nuko bambonaga ko bati imyifatire y'uriya musaza tubona reka tumushyireho natwe yigisha abandi ndetse abane n'abagabo bacu natwe abagore tumugwe mu bitugu amaze natwe atwigisha ingeso nziza mze urakoze cyane ndibwira ko message tanze kandi yumvikana nuko urubyiruko twagombye kureba ibyo bari guhura nabyo ubu ngubu bakagombye gutekereza ejo hazaza nibareke itabi bareke ibyo biyobyabwenge barebe ejo hazaza mze nagira ngo mu magambo make ya minota mike badadusigaje ibiganiro nk'ibi ngibi bizafasha iki umuryango wacu cyangwa se community yacu muri rusange kuko urasanga nk'uyu munsi community zacu ntabwo zishyize hamwe kugiye kureba ukasanga wenda twageze hano muri Amerika twageze ahangaha urasanga community y'abantu bari ahangaha ntabwo izi uko abo muri Texas bameze ntabwo izi abo muri Missouri kuntu bameze ako muri Kentucky bameze wasanga abantu baratandukanye cyane hakorwa iki kugira ngo hajyeho umuryango umwe w'abantu baturutse duturuka hamwe muri Congo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hakorwa iki kugira ngo uwo muryango ushyirweho twarabitangiye kandi urakoze kumbaza icyo kibazo uba benshi ejo bashobora kubyumva ikindi gishobora gutuma duhura ni gukomenikana hari urubuga dufite rw'abanyengarama ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugucisha uruhande nta nubwo mbizimuye kuko umuntu yigana icyiza ntiyigana ikibi kandi iyo ubona iwanyu hari umwarimu mwiza wigisha abana neza nkaba ntuye mu yindi grupema nawe utuye mu yindi grupema wari uzi ko abenshi bavaga Nyamitabo
bakajya Iminovu, abandi bakava Iminovu bakajya Nyamitabo, kandi bavaga kure bakaza Ikanyatsi kuko babona abana b'Ikanyatsi bafite uburere bwiza cyangwa ari abarimu bigisha. Nk'ubu abantu b'iwacu bavuye Nyabiheke dufite groupe, ubu mu gitondo baransuhuza, njya nishima cyane, barandamutsa kandi tugera mu muryango mugari, twabishyize kuri groupe imwe, turabifite, twabitoreyemo n'abayobozi kugira ngo twese tujya dufatanya. Nifuzaga rero ahanini ko bose aba hano muri Amerika bafashe na gahunda yabo, arabavuye Ibyumba, arabavuye Kibuye, nabo bakifata nk'uko, hanyuma bamara kwifata nk'uko bose bamaze kugira akagurupe kabo keza kadasenya, kubaka nk'uko twubatse, ahasigaye tukaziorganiza twese tukongera tugahurira hamwe, noneho tukaba wa muryango mugari ushyira ingeso nziza muri Afurika, natwe kuko twamaze kwihinkindi hano dukomeye. Akoze cyane. None se bumva gukomeza gufata groupe ya Nyabiheke, groupe ya Byumba, groupe ya Ntuza yo ku Kibuye, groupe bazava nibatangira kuzanwa bari abo b'Igikongoro, nkambi y'abakomane bari Igikongoro, ibyiza ngira ntago wumva ruko twashyira hamwe, ahubwo ejo tukazajya duhura wenda rimwe mu mwaka, kabiri se mu mwaka, ariko bikitwa ko ari abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda batuye muri Amerika, tutitaye kuri nkambi. Murabona bitazitwa ko ari vangura nkambi cyangwa vangura karere cyangwa se vangura ibintu nk'ibyo, kuki tudashyira hamwe ngo twiyumve hamwe? Urakoze cyane. Ikintu kibanza cya mbere mpamvu nakubwiriya groupe yacu nuko ntawe ukigira urungu, nuko ntawe ukinanirwa guhemba wowe yabyaye, umugenzi wawe yabyaye, nuko ntawe ubura amerekezo y'agahinda. Ariko nakubwiye ngo n'inzira barumbajije ngira ngo kwereke inzira y'ubusamo, ni byiza cyane, ni byiza njye narabyumvise. Iriya nzira rero nimara no kukibuye nimara kubikora na Byumba bikora, tuziorganiza twese n'ubundi turi umuntu umwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugutoranya n'umunyakibuye n'umunyabyumba n'umunyakibuye waza, ntabwo muri twe ntabwo tumwigizayo. Ni ukugira ngo twese tumenyekane, umwe amenya aho undi ari, undi amenya aho undi ahari. Ariko ntabwo bisobanuye kugira ngo nitunahuza reka twigire, n'ubundi turi umwe. Ntabwo twitandukanyije n'abanyakibuye, ntabwo twitandukanyije n'abanyabyumba, oya, ahubwo nuko twatekereje ugatekerezo, uburyo umaze kwiyubaka urabona ukubaka n'undi. Ariko twebwe noneho ntabwo ari ukugura ngo twubake Kibuye, twubake Byumba, twubake, oya, ahubwo n'ubundi turi Byumba, n'ubundi turi Kibuye, kuko ari abacu. Ariko noneho nabo ndi gushaka kugura ngo nabo bakomenekane kuko dukomenekane, noneho duhurize hamwe. Ni ukuvuga ngo umugambi ubumwe, ntihabeho abanyakibuye, ntihabeho abanyabyumba, ubumwe byaba ari byiza muri Amerika. Mze urumva bitaba biryoshye? Biba biryoshye nuko dufite amatorero tuhura tukabyina, biba biryoshye. Rero mze turi kugera ku musozo, aho turi kwifuza nyahunda kwifuza ko twagira ubumwe hano, ejo tukazahura ba Dawidi bari hariya bakavuga ati duhurire hehe muri Columbus, twese tugenze gute, duhure tubyine twishime, dusoze umwaka hamwe, tutitaye ku nkambi aho twaturutse, cyangwa se muri za collectivité twaturutsemo, cyangwa se muri za bashari twaturutsemo. Ndagira ngo usuhuze abantu byibuze 5 bari muri Kongo. Urakoze cyane, ndishimye n'ukuri. Urakoze cyane, reka mbasuhuze. Ndashima umwana witwa, urakoze mwana wanjye, ndagushimye cyane. Ndamukije umwana witwa Bazinga Kabano, ari muri Kongo, muri zone ya Masisi, muri groupe ya Karuru, Ihumure, niho atuye, kuri MH. Ndamushubukije cyane n'abana be n'urugo rwe. Gasuhuza muri muna wanjye witwa Mutabazi Gisa n'abagabo,
uri mu Rubaya nawe ari kumwe n'ababazinga iwacu ni Humura. Ndamushukije cyane. Mfumbaye batanu. Ni batanu pe. Nutabashyitsa nta kibazo. Oya ndabashyitsa ahubwo kubarenzana bwo nuko bitagenewe. Urakoze cyane. Ngasuhuza data wacu witwa Yantije. Ndamuramukije Imana imuhimigisha mubwiye ko ndi mu Colombia Missouri. Abose batatu kuramo batarenga. Oya nushaka kubarenze. Ntacyo. Urakoze cyane. Ngasuhuza umukobwa wanjye uri mu Rubaya, mushiki wanjye uri mu Rubaya witwa Nyiragaferege. Afite abana n'umugabo we baraho ngaho kuva byabandi yari yagera n'inaha iyo ngiyo, ariko ndamushuhukije abana nabo. Ngasuhuza umukobwa w'imfura yanjye n'umudamu wanjye witwa Mwamini uri mu Rubaya, ndamushuhukije Imana imuha imbaraga. Wanyuma basi reka nkongereho umwe unyongeyeho umwe nshuti yanjye wa wundi Magara bavuga ngo Magara mwo mwahanye inka cyangwa se yaguhaye inka se ahubwo yampaye inka. Ndamushuhukije Inosagahize. Twateranye umupira mu Rubaya tubanaho neza Colonel kandi ahadati kandi akakuro. Ndagushuhukije mwimanye Colonel Gahize ndagushuhukije nitwa Birinda Jacques mu izina biterwa muningi wa Kanyamiringa. uzi kwivuga ngaho uwo muntu wagwaye ubundi nkayagendanaga n'ikivugo ndagira ngo usuhuze Gahize maze umubwire cya kivugo cye cyawe. Sigaye nivuga imitepfu ko jaje reka mbyihorere ntibugaragara neza n'urusego rw'umusore ndashaje. Uko uze nukuri ndishimye cyane ariko ntabwo musezeye ndagira mubwire ibintu ari ibintu bitatu nyakunda kuko na Sebishyimbo we nawe yangiriye neza. Ngaho tubwire Sebishyimbo ni depite we ni depite Sebishyimbo ndamushobokije nawe yangiriye neza igoma. Mbwira ikintu babuzi kuri Sebishyimbo. Mbwira ikintu babuzi iyi message ngiye gukora nzakora ibishoboka byose igere kuri Sebishyimbo umbwire icyo Sebishyimbo yagukoreye. Ide ya Sebishyimbo Sebishyimbo yansanze kuri Goma ndi kuburana umurimi wacu. Atambuka ari kumwe n'abasirikare aravuga ati nta muntu avuga muringana nabaho nta muntu ugiye kubangamirwa yavuga ikinyamakuru cy'ikinyarwanda ngo kuva Rwanda waje hano mu mirima yabo ati umuntu uri kuza ziwabo ntagire umuntu umuhohotera. Naramushimye Sebishyimbo Depite Sebishyimbo ndakakuroga yaramvugiye n'agacaba. Iyi message izagera kuri Sebishyimbo ndagira ngo ugire ikintu ubwira Sebishyimbo. Ni umuntu ukomeye cyane muri Kongo. Sebishyimbo n'uwitwa Gacaba. Ndabashimye cyane ndabashima ndabaramukije. Mushobora kuba munyibuka ninjye wajyanaga na Jeff Mwangacucu naragendaga mu byakorota baratwambuye imirima yacu. Mwadufashije mu bantu igoma ku bantu bavuga ikirimi cy'ikinyarwanda ariko ahanini abavaga mu nkambi baza basubira mu byabo. Mwaradufashije ntimwatuguye nabi turabashimye. Nge ndabashimira cyane ndetse n'abagenzi banjye barabashima kuko mutazanye amacakubiri kandi mwarabyawe n'urwacu rwatubyaye Imasisi Kongo. Ndabatahije muzakomeza urugamba muzarutsinde Imana izabafasha. Urugamba ndibwira ko ari urugamba rukomeye cyane rwo kugira ngo hakurweho amavangura amacakubiri hagati y'amoko mu moko agize Kongo cyane cyane hariya muri Nord Kivu na Sud Kivu aho ababembe batumvikana n'abanyamurenge abavunda ntibumvikana n'abahutu abatunumvikana n'abatutsi abatutsi n'umvikana n'abandanda ntibumvikane n'andi moko ahari. Muri aka kanya twari turi kuganira n'umusaza Birinda Jacques watugejejeho uburyo yahunze uburyo byameze muri za 60 70 80 ndetse wiza no muri za 90 uburyo yayoboye inkambi akayobora hamwe n'abandi mu nkambi ya Nyabiheke ndetse n'uburyo yageze muri Amerika
ndetse ashoje ashimira cyane bamwe mu bayobozi b'igihugu cya Kongo harimo Depite Sebishyimbo Gahizi umusirikare mukuru mu ngabo za Kongo Gahizi wabashije kugira icyo amufasha ndetse bagahana inka Sebishyimbo akaba ngo yaramurenganuye nibwira yuko n'amateka meza kandi n'amateka azajya yiagarukamo gahunda zacu rero nk'ikiganiro The Brainstorming